Mbwira nyine ukuntu wemera wowe, ukuntu ubyumva mu myemerere yawe, urumva? Ukuntu wumva ijuru, nyine ibintu bijyanye Imana, uyumva ute? Ubundi wumva Imana ibaho, ntayibaho? Ese wemera ko ijuru ribaho cyangwa ntaribaho? Ibyo bintu rero ngewe ukuntu mbivuga, kumbwira ibyo kumbwira ngo ubyemera aho ngaho waba umaze kunyemeza nyine ko mbyemera. Ahubwo ngewe uburyo mbitekereza, ntekereza yuko ijuru ribaho, n'Imana nayo nemera ko ibaho, ariko kuri gahunda imwe. Iyihe rero? Ijuru ribaho, ariko riba mu bitekerezo by'abantu. Imana ibaho, ariko nta handi hantu duteze kuzayibona usibye mu bitekerezo byacu. Njye niko mbyemera. Hari ikintu kindi wumva ntarenzaho? Okay, ubwo wowe ni uko ubyumva. Cyane. N'undi wese nyine afite ukuntu abyumva, afite n'uko abyemera, kuko hari n'abatemera ko wenda no mu bitekerezo ibyo bintu bibaho, bavuga ati: "Ibintu by'Imana se ni ibi?"